Mwiriwe neza, amazina yanjye nitwa Umuhoza Kesi, mu rugo ni i Kigali. Ngiye kubabwira sitori iherutse kumbaho ubwo nari nasohokanye n'abashuti banjye. Twarasohotse tujya mu kabari, turanywa, turarya, turanywa, turasinda, turabyina, noneho nuko mpura n'umugabo turabyinana, turangije kubyinana, arambwira ngo byakunda kunyura, ubwo kubera ko nanjye nari nasinze n'ibiki byose, ndemera turagenda. Just yari afite imodoka, anshira mu modoka, icyo gihe ndabyibuka ko twabanje no kuryamana mu modoka, turaryamana nyine. Numva biraryoshye, aryohereza, arangije nyine turatashye. Tugeze iwe dusanga aho asanga undi mugabo, nuko nguko nyine sinabyitaho kubera nyine n'inzoga n'ibiki byose. Ndagenda nyine ndaryama, nisanga nyine ndi kumwe nabo mu buriri, bigeze mu rukerera mu masaha cyenda, baranyataka bose, barangije baransakinga nyine, numva ni byiza, bankoraga ku mabere, bamanuka nyine bakora ku gituba byose. Nuko nguko nyine birangiye, ya baranswera, umwe akazajya answera, undi akavaho, undi akagira, numva ni byiza rwose, numva ni byiza nyine, numva bakomeza, baranswera, ya nanjye nkabasakinga ku mburonka, ya nuko nyine turaryama, turangije nyine turaryama. Bugeze mu gitondo nyine yabyutse mbere, ndebye nsanga mu bantu abo bagabo twari twaryamanye hari harimo papa. Nuko nguko nyine ngwa mu kantu ndumirwa, n'uwo wundi bari kumwe nasanze ari umugabo nyine w'inshuti ya papa. Nuko nguko numva nyine biragoye kubyakira, ndabatise kuko bizagenda bite, naryamanye na papa, numva biteye ikibazo. And then mu nyuma nyine birangiye, bara nyine mpita kumbyuka ndagenda, ngiye kumva nyine mfite n'igihunga ibiki byose. Nyuma yaho nibwo naje gusanga muri iryo joro naje gusama inda, sinzi ngo wayineye ninde muri abo ngabo, sinzi ngo wayineye muri abo ngabo ninde, kuko naryamanye n'abagabo babiri. Nuko nyine ariko sinzi mba ari ikibazo mfite mu mutwe, nsigaye nica ngatekereza ibintu nakoranye na papa, nkumva ndabikumbuye. Sometime nyine nkabona mufuhira, nkumva nyine nkeneye ko twakongera kuryamana. Impamvu rero mbaye ino rikodi wirirwa uyumva yose ni kugira ngo angire inama y'icyo nakora, uko abyumva. Inama yawe wangira nayakira, murakoze. Mwiriwe neza, amazina yanjye nitwa Umuhoza Kesi, mu rugo ni i Kigali. Ngiye kubabwira sitori iherutse kumbaho ubwo nari nasohokanye n'abashuti banjye. Twarasohotse tujya mu kabari, turanywa, turarya, turanywa, turasinda, turabyina, noneho nuko mpura n'umugabo, turabyinana,
turabyinana, turangije kubyinana arambwira ngo byakunda ko yanyura, ubwo kubera ko nanjye nari nasinze n'ibiki byose ndemera turagenda. Just yari afite imodoka, anshira mu modoka. Icyo gihe ndabyibuka ko twabanje no kuryamana mu modoka, turaryamana nyine, nyine numva biraryoshye, aranryohereza, arangije nyine turataha. Tutashye, tugeze iwe dusanga aho ahantu aba mpasanga undi mugabo, nuko nguko nyine sinabyitaho kubera nyine n'inzoga n'ibiki byose. Ndagenda nyine ndaryama, nisanga nyine ndi kumwe nabo mu buriri, bigeze mu rukerera nko mu saa cyenda baranyataka bose, barangije baransakinga nyine, numva ni byiza, bankora ku mabere, bamanuka nyine bakora ku gituba byose. Nuko nguko nyine birangiye, ya baranswera, umwe akazajya answera, undi akavaho, undi akagira, numva ni byiza rwose, numva ni byiza nyine, numva bakomeza baranswera. Ya nanjye nkabasakinga ku mburonka, ya nuko nyine turaryama, turangije nyine turaryama. Bugeze mu gitondo nyine yabyutse mbere, ndebye nsanga mu bantu abo bagabo twari twaryamanye hari harimo papa. Nuko nguko nyine ngwa mu kantu ndumirwa, n'uwo wundi bari kumwe nasanze ari umugabo nyine w'inshuti ya papa. Nuko nguko numva nyine biragoye kubyakira, ndabatise kuko bizagenda bite, naryamanye na papa, numva biteye ikibazo. And then mu nyuma nyine birangiye bara nyine mpita kumbyuka ndagenda, ngiye kuri kumva nyine mfite n'igihunga ibiki byose. Nyuma yaho nibwo naje gusanga muri iryo joro naje gusama inda. Sinzi ngo uwayinteye ninde muri abo ngabo, sinzi ngo uwayinteye muri abo ngabo ninde, kuko naryamanye n'abagabo babiri. Nuko nyine ariko sinzi mba ari ikibazo mfite mu mutwe, nsigaye nica ngatekereza ibintu nakoranye na papa, nkumva ndabikumbuye. Sometime nyine nkabona mufuhira, nkumva nyine nkeneye ko twakongera kuryamana. Impamvu rero mbaye ino rikodi uyu rwo yumvise ni ukugira ngo angire inama y'icyo nakora, uko abyumva. Inama yawe wangira nayakira. Murakoze.